igitabo cy'imigani bice 28 umurongo 21 basanga amagambo y'ubwenge yavuze umukozi w'Imana Salomo agira ati kurobanura ku butoni si byiza kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyu k'umutsima si byiza gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa irinde utazacumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa Kuva mu mwuka ntacyaza kumarira uzamanuka ikuzimu
mutima gusa komeza uyarunda runde uyarunde cyane numara kuva mu mwuka ntacyaza kumarira uzamanu kikuzimu uyasige hejuru kandi nyuma y'ibyo byose azasura ubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi ejo kakakuniga